tuvugishije ukuri ndibaza ko kimwe mu bintu bikunezeza kuri iyi si si wowe gusa ahubwo n'abandi bose ni ukumva yuko ukenewe kumva yuko kubaho kwawe bifitiye abandi akamaro kanini mbese bakanezerwa iyo bakubonye ntangiye mvuga ngo kimwe mu bintu bikunezeza iyo bikunejeje binezeza n'abandi ibaza uko ubuzima bwawe bumeze ku isi nta munezero ubaho iyo uri mu nzu mbi ukifuza kubaka inziza ni ukugira ngo uzamure ishusho yawe mu bandi ugaragare wenda nk'umukire hanyuma bigende bite bikunezeze nta kindi ni ukuvuga ngo umunezero ni ikintu cya ngombwa kigize ubuzima ese ko mvuze ku mazu n'ibindi ibintu cyangwa ubukire cyangwa nibyo bizana umunezero ubuzima bwabwo ni uruhererekane rw'ibibazo n'ingorane kimwe kivamo haza ikindi ariko ntibibuza ko ku isi hari abantu babaho banezerewe ni ukuvuga ngo umunezero ni ikintu ushobora kugira uko waba uri kose bihindukira mu ntekerezo niba wifuza kubaho unezerewe ugomba kunezerwa kuko ntutegereze umunezero kubera ko byagenze ndibaza ko byumvikana kadogo yatinze gukora ibintu biriya ukarakara wagera ku muhanda bisi y'akazi gatinda kugeraho ukarakara wagera ku kazi runaka ugasanga yakoze amakosa kuko bibaho ukarakara ukirirwa urakaye wagera no mu rugo ni ukuvuga ngo kuri umunezero ahanini guterwa no guha agaciro ibintu bitagakwiye cyangwa se muri make kwishyiraho ibitakureba na gato hanyuma ukababara ibi twabigereranya n'igihe youth yashimishijwe n'ibitekerezo bya murika hanyuma afata icyemezo cyo kwaka inguzanyo atangira aka business ke ariko hashize igihe gito arahomba asigara adafite n'ayo gutega imodoka namwe murabyumva yaje kundeba asigaye apima ibiro nka 20 hanyuma ambwira ko agahinda kenda kumwica antekerereza uko byamugendekeye hanyuma ambwira ko ari ibisanzwe ko ku isi ariko bimera ahubwo ko n'imbere hari ibindi kuko yari aje kunsaba ubufasha namubwiye ko impamvu abantu nka we bagera n'aho bananuka ari ukubera ko baha uburemere ibitekerezo byabo bidafite aho bihuriye n'ibibazo barimo yaravuze ati sha ibyanjye bindangiriyeho ndapfuye pe namufatiye kuri iryo jambo mubwira ko nawe ikibazo afite ari uko yahaye uburemere ibitekerezo bye bidafite aho bihuriye n'ibibazo arimo mubwira ko guhomba no kumva ko agiye gupfa cyangwa akagowe ari ibintu bibiri bitandukanye cyane mubwira ko atari wa mbere ku isi uhombye kandi ko atari nabwo bwa nyuma ahombye kandi ko bidakwiriye kuririra ku byamubayeho hanyuma agatekereza uko bigiye kugenda ese nawe niba nta munezero ufite byaba ari ukubera ko byagenze hanyuma ukaba wibaza ko bigiye kumera benshi niko babayeho Youth Change yigeze kumbwira ikintu cyanijije cyane ku bijyanye n'isoko y'umunezero we yambwiye ko mu buzima yahoraga yifuza kugira icyo arusha abandi hanyuma akazaba umuganga ubaga mu mutwe ambwira ko yabanaga na nyina gusa kandi nta bushobozi yari afite bwo kujya muri kaminuza zikomeye kubera iyo mpamvu iyo yakomozaga ku nzozi afite abantu basekeraga rimwe bamuca intege ko bidashoboka icyantangaje ni uko ibyo byose yifuzaga bigezeho mubajije ibanga yakoresheje ambwira ko kuba nyina yari umukene yabifataga nk'ibintu bidafite aho bihuriye n'inzozi yifuzaga kugira impamo ambwira ko ubukene cyari ikintu cy'ukuri ariko kubugumamo byari ibitekerezo by'abantu gusa atahaga agaciro akomeza ambwira ko niyo byashyikaga ko agira inzitizi cyangwa se imbogamizi zimugoye yafashwaga no kwibuka ibihe byiza yagize mu buzima bikamurinda ubwigunge no guta intego iri ni ibanga rikomeye ryo guhorana umunezero mu buzima uko byagenda kose ushobora kuba ukennye ariko se
mu buzima ntagiye ugeze kuba wumva ko unyuzwe n'ukuri. Ushobora kubabaye. Ariko se mu buzima ntagiye ugeze kubaho unezerewe cyane. Ushobora kuba warahombye. Ariko se mu buzima ntagiye ugeze kunguka bihambaye. Ikibazo cyose waba ufite ni ngombwa kugerageza kwibuka ibihe bisa n'ibyo urimo wigeze kubaho ariko unezerewe cyane. Iri ni ibanga rikomeye ryo kubaho unezerewe. Turangiza, ndifuza kuvuga ko umunezero ari ikintu cya ngombwa cyane ku buryo tuvuzeho bwakwira bugacya, akaba ari nayo mpamvu tubagezaho izi nshamake. Ariko reka nongere nkubaze iki kibazo. Ese uranezerewe? Niba unezerewe, haranira kuguma nk'ukuri. Niba utanezerewe kubera ko, ibuka ko ukwiriye kunezerwa kuko. Murakoze. Turanezerewe atari ukubera ko, ahubwo kuko.